mu by'ukuri ntabwo jewe nagira icyo mivugaho kuko icyo abanyarwanda bashaka abasesenguzi nimwe muzadufasha kukivuga. Ni ukuvuga ko icyo nifuzaga nuko abanyarwanda bagira uruhare mu gushyiraho ubuyobozi bwabo, ibijyanye n'umubare w'amajwi ndetse n'umubare w'abazaga muri kampeni zanjye ntago mbitindaho. Icy'ingenzi nuko twebwe turi abanyarwanda bashoboye gutanga uruhare mu buyobozi, nkaba kuba yenda amajwi yagabanuka ugereranije nayo nagize nko mu kwiyamamaza kw'imyaka 7 ishize, abanyarwanda bagira umutima hamwe ntago bigaragaza ko ubushobozi bwanjye bwagabanutse. Ikiza nifuza nuko ahubwo abanyarwanda bareba icyerekezo cya demokarasi aho kiganisha, hanyuma baba ari byo bemeje tukabigendamo gutyo. Urugendo rwawe muri politiki rurakomeza kuko mu bihe bishize bavugaga ko muri 2017 aribwo wari ukinjira muri politiki, ubu ngubu umaze imyaka hafi 7. Urugendo rwawe muri politiki rusobanura gute nyuma yo kubona aya majwi? Ni nkuko nabisobanura ngira ngo abanyarwanda bashyira umutima hamwe, turashoboye. Abanyarwanda turashoboye, igihe bizaba ngombwa bategereje gushyiraho ubuyobozi bushyashya, umuyobozi usimbura uriho, ntibazirirwe bagira impungenge. Twarabyerekanye bihagije, nibarebera mu manota bashobora kugira ngo nta wundi munyarwanda ushoboye uhari. Icyo nifuza nuko igihe cyose bazansaba baba abazaba bandushije amajwi, baba n'abaturage ubwabo bazaba bahisemo mu bundi buryo, jewe nzaharanira igihe cyose kwerekana icyo nshoboye mu gukorera igihugu cyacu. Urugendo rwawe muri politiki rurakomeje? Ntabwo narureka kuko politiki nanifuza ko igira isura nziza. Politiki, bimwe mu byazanye muri politiki no kugira ngo umurimo wa politiki uveho igisebo wahoranye wagize mu Rwanda, aho umuntu atagomba kugira inabi, ahubwo igihe wifuriza neza abaturage ugomba guhorana n'umutima mwiza. Niyo mpamvu amanota ngize nubwo ari make nta kintu bimpinduyeho ku rukundo mfite igihugu cyanjye. Niki wabwira abagutoye n'abatagutoye? Abantoye n'abatantoye, icyo nzirikana nuko twese turi abanyarwanda, ibyo bakoze byose bari bafite impamvu. Tuzaguma twubaka igihugu hamwe kuko hari icyo abanyarwanda bashaka kugeraho, icyo kiriho kiragenda kigaragara. Namwe abanyamakuru nabashimira, kandi ndashimira cyane n'abambaye hafi mu kwiyamamaza, nkashimira abanteze amatwi n'abambwiye ibyo bazakora. Ndahamya ko 2022 ejo amajwi narangira biziyongera birumvikana. Nkaba nasaba abanyarwanda bose ko tutahungabana